Dutangiranye n'umukobwa uvuye mu kazi, aza avuga ati: "Mama, wiriwe?" Mama we ahita yikanga cyane bitewe n'ukuntu yari ameze, yari yicaye ku musore, atamubwira ati: "Umukobwa wanjye araje." Ahita ahaguruka n'isoni nyinshi nk'umuntu ufashwe. Nawe urabizi, iyo baramutse bagufatiye mu kintu utari ubyiteguye, ukuntu uhita umera. Umukobwa ahita aza amusanga. Akimara kumusanga, mama we ahita amubwira ati: "Uyu ni umukunzi wanjye mushyashya, yitwa John." Wa musore nawe arahaguruka ngo yereke umukobwa. Akimureba ubona ahise agwa mu kantu. Umukobwa nawe aramureba, ubona atunguwe, ahita avuga ati: "Ku kuzimu noneho ni ukwa hehe mwe nako?" Mama wiwe arabireba arumirwa. Umusore nawe avuga ati: "Yego ko Mana yanjye." Umusore ubona n'umukobwa wagira ngo hari ahantu baziranye, ubona bararebanye cyane. Mama we arabireba, aravuga ati: "Ese ni ukubera iki tutamenyana? Ni ukubera iki tutakicara ngo umenye umukunzi wanjye, nawe akumenye? Reka ngire akantu ntegura gatume tuganira, tumenyane." Mama w'umukobwa ahita agenda ajya gutegura. Arangije, umukobwa akomeza kumureba amucunga. Akimara kumucunga, ahita abwira umuhungu ati: "John, urimo uranyihoreraho? Uku niko kunyihoreraho ushaka gukora?" Mu bigaragara uyu mukobwa n'umusore baraziranye. John ahita amubwira ati: "Oya, ntabwo nari mbizi ko Claire ari mama wawe Cynthia, ntabwo njye nari mbizi, twakundanye ntabizi." Umukobwa ahita amureba n'umujinya mwinshi. Mu byumvikana, uyu musore n'uyu mukobwa ahantu baziranye, se wakibaza ngo baziranye hehe? Se wakibaza ngo byagenze gute kugira ngo uyu musore aze akunde mama w'uyu mukobwa? Ibi byose tugiye kubireba. Mama we ahita aza arabategurira ibyo kurya. Arangije atabwira ati: "Nari nibagiwe wine yo kunywa, reka nyizane." Umusore yagifashe icyuma ngo akomeze akate. Umukobwa arangije ahita amufata ikiganza, aramubwira ati: "Ibyo urimo ni ibiki? Urashaka kunyihoreraho wowe? Ibi ngibi ntabwo njye ndi bubyemere. Uretse ndaza kubwira mama ukuri kose kw'ibyabaye, mubwire impamvu twatandukanye. Njyewe ntabwo nabyihanganira." Umusore utuje cyane aramureba, aramwihorera. Mama wa Cynthia abazanye wine. Umukobwa araseka nyine, ubona abyishimiye, ariko mu bigaragara ntabwo yishimiye ko uyu musore akundana na mama wiwe. Niba yarabayeho umukunzi, niba yarabaye iki, ntabwo mbizi. Mama ahita amubwira John, amubwira ati: "Wine rwose irahenze, ni iy'agaciro, niyo mpamvu nyizanye kuko nawe uri uw'agaciro." Cynthia ahita avuga ati: "He, ni uw'agaciro? Biratangaje rwose." Cynthia urabona ibintu yabinegirije, urabona yabipinze. Mama ahita amubwira ati: "Cynthia yampaye impano nziza, impano y'igishushanyo cyiza. Umva, narayikunze cyane, reka nzabwo nyikwereke." Ahita amuzanira disi impano yamuhaye y'agashushanyo kabumbye mu ibumba, keza cyane k'umweru. Cynthia arakara, avuga ati: "Wow," ati: "Ni keza." Ati: "Rwose aka gashushanyo ni keza." Ati: "Ariko se kabaye kabitse amabanga nk'ayabitse, wabigenza gute?" Mama we ahita amubwira ati: "Ibyo ni ibiki?" John nawe arikanga bitewe n'amagambo umukobwa arimo aravuga adasanzwe, ariko John aratuza. Mama ahita amubwira ati: "Hangana, umukobwa wanjye ari mu mikino." John aramubwira ati: "Nta kibazo rwose." Nuko Cynthia ahita avuga ati: "Ntabwo bisanzwe, ariko natabikubwira ngenda ndaba nanabikwibwirira, ibyo nta kibazo." Nuko John arabireba arumirwa. Cynthia akomeza kumubwira amagambo atari meza. John ahita aterura avuga ati: "Naterese umukobwa wawe, twarakundanye." Mama Cynthia ahita yikanga, ubona biramutunguye. Cynthia we biramushimisha cyane rwose kubona byivugiye. Mama aramubwira ati: "None niba mwaratetanye byagenze bite?" Amubwira ati: "Namuterese mu myaka 2 ishize, ariko twaratandukanye, ubwo rero ndumva ariyo mpamvu hari ubona dusa nka tuziranye." Mama amubwira ati: "Ariko ibyo nta kibazo, ibyo byararangiye n'ibyahahise." Ati: "Rero ndumva nta cyatuma tudakundana, niba mwaratandukanye, njyewe rwose ibyo ngibyo nta kintu bintwaye." Nuko Cynthia ubona aratunguwe uburyo ki mama avuzemo ibyo bintu, ubona biramucanze. Nuko John akomeza kumubwira ati: "Byararangiye, njyewe ubu ngubu ni wowe turi gukundana, nta nubwo nari nzi ko uri mama wiwe." Ubwo rero ndumva ntacyatuma dutandukana, dukomeze urukundo rwacu nk'uko bisanzwe, ndumva ibyo ngibyo nta kibazo. Mama wa Cynthia aramubwira ati: "Ibyo nta kibazo, mureke turye, tunywe, tumenyane, niba mwarakundanye ibyo ni by'ahahise, nta mpamvu." Nuko Cynthia arabireba, ubona biramubabaje, ubona ntabwo abyishimiye. Arangije atamubwira ati: "Se mama, waba uzi impamvu natandukanye na John? Impamvu twatandukanye waba uyizi? Urabona ni umusore mwiza." John ubona arihebye, ubona biramurenze. Nuko Cynthia atabwira mama wiwe ati: "Impamvu twatandukanye se waba uyizi?" Mama Cynthia atamubwira ati: "Iyo ntabwo ari impamvu nkwiye kumenya, iyo nta mpamvu iba irimo, ibyo byararangiye." Cynthia atamubwira ati: "John ni maneko." Mama Cynthia ahita yikanga, ahita amubwira ati: "John, kuki utambwiye uri maneko?" Biramurenga kubona akundana na maneko akaba atarabizi. Cynthia atamubwira ati: "Icyo nicyo twapfuye, yari maneko." Ahita amuravuga ati mu mutima ati: "Ndahakongeje, noneho ndebe ko mukomezanya." John bihita bimurenga, arangije ahita amubwira ati: "Ibyo ngibyo koko nibyo, nari maneko, ariko ubu ngubu ntabwo nkiriwe, byararangiye, n'ibyo mu myaka yashize, ntabwo aribyo ngikora. Ukuri nakubwiye niko guhari, ibyo nkora ni ibyo ngibyo." Mama Cynthia ati: "Kuki utambwiye se mbere hose, ugakomeza umpisha umpisha?" John aramureba, aramubwira ati: "Ntabwo ariko kanya ko kuba nakubwira ahanjye hahise, nari mfite uburyo nzabikubwiramo nitonze, dutuje, ariko niba ubwo bitari gukunda, nta kundi." Cynthia ubona isesemi yamwishe, ubona yishimiye ko hatwitse urukundo rwa nyina arwangije, bitewe n'uko uyu nguyu bigeze gukundana bagatandukana. Nuko John aramubwira ati: "Claire, ndagukunda," ati: "Nafite na gahunda yo kuba naguporopoza, tukabana, nkakwambika impeta, tukazabana. Ubwo rero ntabwo nzi impamvu ibi ngibi byadutandukanye kandi ari iby'ahahise, nyina mfite uburyo nzabikubwiramo." Claire arikanga. John ahita amubwira ati: "Ariko nta kibazo, niba bitari gukunda, ndabona bijemo ibintu bitari byiza, reka wenda mbe nahaguruka nigendere, komeze umere neza, ariko nzi ko ntacyo nguhishe kandi n'ibyo ntarakubwira nzabikubwira." Agihaguruka agenda, mama wa Cynthia aba amufashe akaboko, bisa naho amugarura. Ese wakibaza ngo wagiye kumwemerera cyangwa se agiye kumubwira nabi, amushushuriza, amwirukane? John ni umusore utuje cyane, arahindukira, mama Cynthia aramubwira ati: "Humura, humura rwose, ndagukunda." Cynthia arikanga, abona ibintu mama wakoze, yumva ataye umutwe. Yari azi ko batandukanyije, none arabona urukundo rugurumana, none arabona ibintu bimeze neza. Mama Cynthia amubwira ati: "Ibyo nta kibazo, ni iby'ahahise, ariko nsezeranya ko nta yandi mabanga yandi uzongera kumpisha, dukomeze dukundane, nta kibazo." John aramureba, aramwishimira, wow. Nuko aramwegera. Cynthia arabireba, biramubabaza, biramubaza koko, umushiha uramwica. Nuko mama Cynthia ahita amubwira ati: "Ahubwo niba banayizanye yinyambike, ndumva nta mpamvu yo gutegereza rwose, iyi mpeta wayinyambika." John ahita amubwira ati: "Oya, ntabwo ari none ahangaha, ariko ndimo ndapanga kubikora, humure tuzabikora, nkwambike impeta, dukore ubukwe." Mama Cynthia arishima, Cynthia we arababara, ariko uzi kubona uteranyije abantu ariko ukabona ntabwo bari gutana, ahubwo bararushaho gukundana, ni ibintu bibabaza cyane. John akomeza amubwira ati: "Humura, nta yandi mabanga yandi njya kuguhisha, kandi nzanabigusobanurira neza uko byagenze, humura rwose, ndagukunda Claire, uri umumama mwiza, umukunzi wanjye mwiza." Claire aramubwira ati: "Ibyo nta kibazo rwose, ndizera ko nta mabanga yandi adasanzwe azongera kuba hagati yacu, niba byararangiye byararangiye, reka dukomeze urukundo rwacu." Uyu mumama afite gahunda, ni sérieux mu byo akora, mu rukundo rwiwe ari sérieux, ntabwo wapfa kuza ngo umwinjirire. Cynthia arabireba, arababara koko, areba ukuntu John na nyina bameranye kandi John baratandukanye, biramubabaza, nawe byakubabaza. Ariko arangije atavuga ati: "Murekere aho ngaho uwo mwanda se nyine, urabona ibintu murimo." Mama warumirwa. John arakomeza amureba. Mama aramubwira: "Cynthia, tuza, nta kidasanzwe cyabaye, ibyo byararangiye." Cynthia aramubwira ati: "Ariko John, wajya ureka iyo mikino, wajya ureka imikino nk'iyi." Noneho Cynthia ararakara, atangira kubasomera, atangira gutuka nyina. Aramubwira ati: "Ni gute umuntu nkawe w'umukecuru, ureba ukuntu ungana, ujya mu rukundo n'uwo muntu w'umusore? Nta nubwo wireba umuntu ubyaye? He, gute mujya mu rukundo? Ntabwo, Mana yanjye, umuntu w'umukecuru nkawe koko urajya mu rukundo ngo bikumarire iki koko?" Mama we ararakara koko, avuga ati: "Uyu mwana hasize ukubona umwana wabyaye arimo aragusomera nkaho ntacyo mupfana." Cynthia atamubwira ati: "Okay, umbabarire, ntabwo aricyo nashatse kuvuga ko ushaje." Ati: "Ariko ibyo bintu urimo rwose ntabwo bikubereye, ntabwo bigukwiriye. Reba uwo mwana, urebe nawe ukuntu ungana, nta njyana bifite." Kandi koko mu bigaragara uyu musore ni mutoya, uyu mama we ni mukuru. Urabona ko umusore na Cynthia bajya kungana. Mama ahita amubwira ati: "Cynthia, ushatse kuvuga ko kuba nkuze ntakundwa ngo mbone urukundo nanjye nishime?" Cynthia aravuga ati: "Oya, ntabwo aribyo nshatse kuvuga." Ati: "Ariko nawe mama rwose uri kurengera n'ibi bintu, ngewe waba amara gushukisha, ntabwo ngewe rwose mbyemera. Ibi si ibi ni ibiki aba yakuzaniye? Yabuze amafaranga, yabuze ibindi bintu bizima akuzanira?" Ahita afata disi ya mpano, igishushanyo John yari yahaye mama wiwe, arayimena. Mama Cynthia biramubabaza, nawe bijya kubabaza. Impano yose uko yaba imeze kose aba ari impano kandi nziza. Nuko bukeye bwaho, haciyemo iminsi, hano hari umukobwa uri gusoma ikinyamakuru. Kumbe ni Cynthia, yicaye ahantu mu kabari. Hari umukecuru uri kuza yinjira, kumbe hirya yiwe hari John, ariko mu bigaragara ntabwo John abizi. John ahita aza azanira uwo mubyeyi nawe usa n'aho ari mukuru, amuzanira indabo, aramuhobera. Cynthia arikanga, nkavuga ati: "Ibi ni ibiki, Mana yanjye? Si se uyu muhungu ahangaha niho agenda akura amafaranga mu babyeyi bakuze?" Arangije atavuga ati: "Ok, reka nze nkwereke." Noneho atakurayo telefone, arangije atangira gufata amafoto ya John ari kumwe n'uwo mama wundi ubona naho akuze, meze nk'aho bakundana, amuzaniye indabo muri resitora. Arangije John ahita apfukama, bisa nk'aho agiye kumusaba ko babana. Cynthia arikanga, wakibaza se John ni umuhehesi, ni iki? Ahita akuraho impeta we, arangije ahita yambika wa mukecuru. Cynthia aravuga ati: "Ibi ni ibiki? Mama wanjye, uzi ko atari we wenyine bakuraho amafaranga?" Ni ukuvuga ngo ashatse kuvuga ko John ari umukuzi w'ibyinyo. Avuga ati: "Ariko reka noneho nze nkwereke, kanze mpakongeze," kuko turabizi ko yafashe amafoto. John nawe akuraho impeta, ahita yambika wa mukecuru wundi ubona ajya kungana na mama Claire. Nuko arangije aramuhobera. Amaze kumuhobera, Cynthia biramurenga, aravuga ati: "None ndapfuye, ibi ni ibiki koko noneho ndi kubona ahangaha?" Nuko ahita yambara fumé, yari yambaye n'imyenda y'umukara, ahita acaho yihuta. John ntiyanamenya ko ari nawe, arakomeza ahoberana na wa mukecuru. Nuko birangije, Cynthia akomeza kuvuga ati: "Reka nze mbereke." Nuko hano hari umusaza arimo aravugana na mama Cynthia. Mama Cynthia aramubwira ati: "Ibintu byanjye ni byiza, nabiteguye, tugiye kunyambika impeta, nanjye nongere mbe umuntu rwose mwiza wizihiwe uri mu rukundo." Ako kanya bakiri muri ibyo, mu bigaragara ni ikirori bateguye cyo kwambikwa impeta kwa mama Cynthia. Cynthia ahita aza arinjira yambaye neza, yambaye agakoti, yambaye agapantaro bidodesheje neza rwose. Mama ahita amubwira ati: "Umeze neza?" Cynthia ahita amubwira ati: "Ok, njye rero ndumva ibirori byahagarara, kuko numva nta mpamvu yo kugira ngo bikomeze rwose. Ibirori ni mube mubihagaritse, nta kibazo, ubu ngubu biraza kuba byakomeza cyangwa se ntibinakomeze." Mama Cynthia avuga ati: "Nk'uko kanya bivuze, reka tube duhagaritse gakeya, turaza gukomeza mu kanya, mube mwihanganye, nta kibazo, ibirori birakomeza, ntimugire ikibazo rwose, ibintu birahari.". Ni uko nguko ahita azasanga umukobwa wiwe. Umukobwa ahita amubwira ati: "Ariko imikino uba urimo ni iyihe? Njye narakubwiye, uriya muhungu ntabwo ari uwo kwizerwa, uriya muhungu ntacyo azakugezaho, ni uwo kurya amafaranga gusa." Ati: "Ariko mama, kuki uba utabyumva?" Atangira no kumusomera mu bantu. Mama wiwe arikanga, aravuga ati: "Mwihangane gatoya, nta gikuba cyacitse." Cynthia ahita akurayo amafoto. Amaze kuyakurayo ayahereza mama wiwe. Mama wiwe arayakira, maze Cynthia: "Ibi ni ibiki?" Amubwira ati: "Reba, reba, urambaza ni ibiki kandi ndimo ndakwereka yo?" Kumbe ya mafoto yafashe muri ya resitora yagiye arayahanaguza, ya John arimo araporopoza undi muntu, yamuzaniye indabyo, arayamwereka. Mama Cynthia Claire biramurenga, arangije avuga ati: "Ibi ntabwo bishoboka, John ntabwo yankora ibintu nk'ibi, ntabwo ibi ngibi rwose yabinkora." Arangije atavuga ati: "Nk'uko umukobwa wanjye yabivuze koko," ati, "iki kirori ntigihagarare, ndumva nta mpamvu yo kugira ngo gikomeze. Nawe ari wowe ukabona umuntu mukundana arimo arasaba undi muntu ko baramwambika impeta, byakubabaza?" Muri ako kanya bakiri kumwereka amafoto, John aba arinjiye afite ururabyo. Birumvikana ni umunsi wo guporopoza umukunzi wiwe, ubwo afite n'impeta. Ha, Cynthia ahita amuza imbere, ubona yabyishimiye. John aza amusanga, nuko mama Cynthia ariwe Claire arabireba, arangije n'umujinya mwinshi, anababaye. Nawe wababara kubona umuntu urimo avuga ngo kwambika impeta, mu mwanya ushize yayambitse undi. Arangije ahita aza, ahita amunagira ya mafoto, arayamunagira, amubwira ati: "Ntabwo nari nzi ko ari ibi wankorera, ntabwo nari nzi ko uteye gutya, ntabwo nari nzi ko wambabariza umutima. Njye naragukunze ntacyo nitayeho, ariko sinari nzi ko ari ibi bikugenza, ntabwo nari nzi ko uri umuhesi bingana gutya." John ni umusore utuje cyane, utavuga menshi, ibintu bye ubikora gakeya koko nk'umuntu wabaye maneko. Arabireba. Akimara kubireba, Cynthia aza amwegera gake gake. Abari bari aho bose barumirwa. Bakiri aho ngaho, na wa mubyeyi cyangwa se wa mama John yambitse impeta nawe ahita aza. Cynthia aravuga ati: "Ye, utinyuke n'umuntu wambitse impeta nawe umuzane mu kirori?" John ati: "Ibyo ni ibiki?" Ariko John arahindukira, ahita areba wa mubyeyi, aramubwira ati: "Mama," ati, "wihangane ku bibaye." Ye, Cynthia ati: "Ibyo ni ibiki?" Ati: "Ntabwo mbyumva. Mama wawe, mama wawe se gute? Umuntu wari urimo urambika impeta, umuhereza indabyo, umusoma, uwo ni mama wawe? Ariko mwagiye muvana imikino aho ngaho?" John mu magambo make rwose ahita abwira mama, amubwira ati: "Mama, tegereza hano, ndaje, reka nze mbikemure." Arangije araza, ahita abwira Cynthia ati: "Bimeze bite?" Ati: "Ni njye mama wa John." Cynthia rwose n'agasuzuguro kenshi aravuga ati: "Ariko mwagiye mureka iyo mikino yanyu?" Ubwo rero murimo murafatanya, muje kurya amafaranga. Ni gute se waba uri mama wiwe akaguporopoza, akakwambika impeta? Umukecuru aramubwira ati: "Ibyo ngibyo ntabirenze rwose." Cynthia akomeza kumusomera, ubona yamuciye amazi, ubona arimo aramufata nk'aho ari umubeshyi. Ariko nawe wakibaza se, ni gute umusore yambika impeta mama wiwe? Ntabwo ari ibintu bisobanutse, ariko wenda turaza gusobanukirwa. Nuko mama John akomeza amusobanurira, amubwira ati: "John ni umuhungu wanjye, John arankunda," ati, "niyo mpamvu yampaye indabyo akanyambika n'impeta. Iriya mpeta ntabwo ari ukugira ngo tubane, ahubwo ni impeta yampaye y'urukundo rw'umwana n'umubyeyi," ati, "niyo mpamvu rwose yayinyambitse, ni urukundo, nta kindi." Cynthia biramucanga, bitavuga ati: "Oya, ntabwo byumvikana." Ati: "Se naba ndi mu buyobe bingana bitya ku buryo ntabimenya?" Nawe yumva biramucanze, yumva abuze uko agira, yumva abuze icyo afata n'icyo areka, bitewe n'ukuntu ibintu byose amaze kubyangiza. Aricara, avuga ati: "Ntabwo bishoboka. Ese ni gute akwambika impeta? Ni gute se aguha indabyo?" Nuko mama John, umukecuru rwose nawe utuje, uvuga atuje, yivugira makeya, ubona nta mahane afite, arangije ahita aza. Gake gake arasatira, yicara imbere ya Cynthia, aramubwira ati: "John ni umwana wanjye." Ati: "John yakoze buri kimwe cyose." Ati: "Mu minsi yashize papa we yari arwaye bikomeye, kubona imiti ari ikibazo, ari ibintu bitugoye, bihangayikishije cyane. Nuko John abona akazi ko kuba maneko, aravuga ati: 'Nta kundi nabigenza, reka nkakore, mama papa wanjye nako azabone uko abona imiti.'" Nuko Cynthia avuga ati: "Ntabwo bishoboka, nicyo cyatumye abijyamo?" Ubona arikanze, ubona ni ibintu nawe amenye bishyashya atarazi. Mu bigaragara umukobwa ashobora kuba yarahubutse, amenye ko umuhungu ari maneko, agahita ahubuka, agahita amwanga. Mama John akomeza kumuganiriza inkuru z'ukuntu John yabaye maneko, akomeza kumuganiriza uburyo yamwambitse impeta, iyo mpeta ari iy'urukundo. Mama John amubwira ati: "Umuhungu wanjye nta mico mibi agira, nta kindi kintu kibi agira. Njye ndi mama wiwe, impeta yanyambitse ni iy'urukundo kugira ngo anezeze, kugira ngo atume nongera kwishima, bitewe n'uko papa we yaje kugera aho agapfa, nawe ibyo yakoraga akabivamo." Cynthia biramurenga, ubona agize kwicuza muri we. Nawe byakubabaza kubona waratandukanye n'umukunzi wawe kandi bimeze nk'aho uri kumuhora ubusa, bitewe no kutamenya. Buriya ubujiji ni bubi, kutamenya ni bibi. Nuko Cynthia atamubwira ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo naba nakoze aya mahano angana gutya, ntabwo nanangije ibintu bingana gutya bitewe no kutamenya." Nuko mama John aramubwira ati: "Icya mbere ni ugusaba imbabazi, umutima wemera kandi wicuza, genda usabe imbabazi, ibintu birarangira." Umukecuru ahita yihagurukira arigendera. Cynthia biramurenga, biramurenga ukuntu yafashe John, ukuntu yafashe mama we, ukuntu ibintu byose yabyangije, ukuntu ikirori yacyangije. Mana yanjye, abura icyo akora, abura icyo afata, abura n'icyo areka. Ahita ahaguruka ako kanya. Amaze guhaguruka aragenda. Nuko ku rundi ruhande ho mu cyumba hano, John yaraje asobanurira Claire, mama wa Cynthia, amubwira ati: "Nuko bimeze, nta kintu naguhishiye, uriya ni mama wanjye. Tuza, ndagukunda Claire, tuza kandi nzaguha urukundo rugukwiriye." Claire arabireba, arabyumva, kandi tugomba guha Cynthia akanya akongera akitekerezaho, akongera agatekereza ku byo yakoze. Ntumurakarire cyangwa se ngo ugire uteyo. Disi umusore ucisha make, umusore mwiza. Mama Cynthia atamubwira ati: "Nta kibazo, noneho ubwo ngubwo ibintu biraza gusobanuka." Muri ako kanya bakiri muri icyo cyumba, Cynthia n'isoni nyinshi ahita aza, asanga ibintu bimeze neza, asanga ntabwo bari gutongana. Mama Cynthia akomeza amubwira ati: "Tuzakundana kandi tuzabana, ndabizi ntabwo wambeshya." Cynthia ahita yinjira, araza abasanga, ahita abwira ati: "Mama," ati: "John," ati: "rwose mumbabarire." Barahindukira baramureba, babura icyo bamukorera. Cynthia ubona afite umutima wicuza, azenga amarira mu maso, arangije avuga ati: "Mumbabarire, nagize kutamenya, nagize kudasobanukirwa, ntabwo nagakwiye kwangiriza ibyishimo mama ngo nkubwire nabi. Ntabwo kuba wakundwa ari ikibazo." Ati: "Rwose umbabarire, nciye bugufi imbere yawe nk'umubyeyi wawe wanjye, ibyishimo byawe nibyo byishimo byanjye, ndakwinginze umbabarire, nagize kutamenya, nagize ubujiji, ndahubuka. N'abantu mwe mujye mwirinda guhubuka, mubanze murebe ibintu aho bigana, ntimugapfe gukora ibintu hubuhubu gutyo gusa." Cynthia akomeza abasaba imbabazi, arangije avuga ati: "Ndabishimiye kandi nta kibi kizaba, ari John ndamwishimiye, ibyabaye byarabaye, twatandukanye, ndumva nta mpamvu yo kubuza ibyishimo, ndumva nta mpamvu yo kugira ngo ibyishimo byawe mbyangize." Nuko mama we ahita amubwira ati: "Ndakubabariye mwana wanjye, ubwo byibura uje gusaba imbabazi nta kibazo." Cynthia atamubwira ati: "Urakoze cyane mama." Nuko arangije. John arabireba atuje, gusa umutima wihana cyangwa se umutima wicuza kandi usaba imbabazi ni umutima mwiza. Niba hari ikintu wangije, gerageza usaba imbabazi, ibintu bisubire mu murongo. Cynthia aravuga ati: "Ndabishimiye rwose kandi muzahirwe muri byose." Nuko ahita akora inyuma yiwe, azana disi na cya gishushanyo yamenaguye, asa n'uwagiye agiterateranya, bigaragare ko ari nkaho mbese ari kubasaba imbabazi. Arakizana, mama arabyishimira, John nawe biramushimisha disi kubona urukundo rwiwe rwongera rugakomera, rwongera rugashinga imizi. Cynthia atavuga ati: "Ntabwo ari ibyo gusa, ahubwo amatara nibayakureho bazane amabuje." Amatara bahita bayazimya. Bamaze kuyazimya, mama wa Cynthia arikanga. John nawe arangije ahita aza aramwegera, abantu bahita baza bafite amabuje, bamurikisha amabuje, baraza bose abari baje mu kirori. Ikirori mbese kirongera kiratangira bundi bushyashya, noneho bigiye kuba byiza. Cynthia atavuga ati: "OK, noneho iki nicyo gihe cyo kugira ngo John abe yatubwira ikimugenza." Nuko John ahita abwira mama Cynthia, ariwe Claire, amubwira ati: "Nkuko nari nabikubwiye, uri umukunzi wanjye, ndagukunda cyane, ndifuza rero ko wambera umugore." Mama Cynthia biramurenga. John akora impeta nziza cyane, arangije amubwira ati: "Twabana?" Mama Cynthia ati: "Birahagije, bivuga amagambo menshi." Ati: "Ndabyemeye, ndabyemeye rwose." Biramushimisha, ubona nyine nawe yongeye kwishima disi, abari aho bose barishima, mama Cynthia arishima, Claire arishima rwose, barahoberana.